oke reka rero nongere mbahe ikazimwe bw'inkwezimukurikirana fositopu tivi mu notakundi aho muri hose rwose abari hano mu rwanda abari hanze y'u rwanda turabashimira cyane tukaba tugiye kugaruka rero kuri zadati munyakazi ni kipi ariyo siporo uyu mugabo kuba yatsinze ferwafa kuko n'ubundi yari yahanywe na ferwafa akanama gashinzwe imyitwarire kamuha nta kintu kingana n'amezi atandatu ariko uyu mugabo akaba yatsinze ferwafaso ntabwo rero turi bw' bitindeho cyane byagiye bigarukwaho byagarutsweho cyane zimwe mu mpamvu zatumye atsinda ni uko ikirego kitatangiwe igihe simpo as dati mu buryo bworoshye yatsinze kuko ikirego kitatangiwe igihe wenda ibyo yavuze byashoboraga kuba byahanwa ariko kuko ikirego cyatanzwe mu igihe cyarenze nk'uko amategeko abigena bimugira umweri amezi atandatu rero akava kuri uyu mugabo uyu mugabo akaba ari furi cyangwa se nta gihano nagitse afite ahabwa n'ishyirahamwe ry'umupira w'amagurusogisi cyangwa abantu bakomeje kwibazaho rero abantu bose bagiye bakura ingofero bose bagiye bemera hari bamwe mu bagabo bakomeye cyangwa se hari kots zagiye zamamara mu mateka y'isi zirimo z'abantu nkaba napoleo bonaparte abantu nka ba akenshi abantu babarwanye ikintu bahuriraho n'iki baravuga bati mu rugamba cyangwa se iyo na n'igisirikare runaka cyangwa n'abandi bantu nimba ubona utabasha kugitsinda kijoining ugenda ikigemo so izo nizo mvugo rero ziriweho bamwe bati abananiwe gutsinda sadati bamujohininge bakorane ni aba cyo kija imbere kurusha gukomeza guhangana nawe icyo rero abantu n'ubundi bakibaza ni imbaraga uyu mugabo afite ngaho kuburana n'abanyamafaranga batandukanye muri Lyon Sport ukabasha kubahigika hari e, ajibik avuga tishyira ibintu ku murongo wowe amategeko yemera abanyagabo ba abanyamafaranga Muvunyi abantu nkaba namakateogene babaye mu buyobozi bw'iyo kipe nyine birumvikana ukajya kuri ba gacinya chance deni ukajya kuriba ruhamya paul ukajya kuri ba docteur wa gacondo amazina akomeye amafaranga ukagerekaho amashuri ariko uyu mugabo bisa naho ari mu kaziga ka wenyine bikarangira bahigitse abantu bati imbaraga zikura cyangwa se imbaraga izihe so hakaba kandi yewe n'ibyo abantu bagiye bagarukaho bati no kwinjira muri reyonsiporo cyangwa se uburyo yaje mu kipi ya reyonsiporo ntabwo ntabwo byari bisanzwe cyangwa se ntabwo ariko abayobozi bari basanzwe bajyaho muri reyonsiporo habaga habagaho amatora uwo muntu akaba asanzwe azwi muri reyo cyane akajya ahari imbere bagatora ariko uyu nguyu uko yagiyeho muri asambure uwo bita muvunyi paul yari ati ngewe ntabwo ntishoboye ntabwo ngiye gukomeza kuyobora ikipe ya reyonsiporo ahubwo hari izina atanga iryo zina rya munyakazi zadati atiwe niba uzayobora amatora akorwa ku muntu umwe adasa muramwemerara cyangwa nimumwemera abantu bo mu mafanikirerebe baratungurwa babonye iyo irema batari basanzwe babona babona zadati pa agezeho rumva afite utuntu twinshi turi wiyadi cyangwa se dutangaje muri iyi miyoborere yiwe ya rino siporo hanyuma hagakurikiraho uru rubanza zadati ni umwe mu bantu benshi bagiye baganira n'abantu bo muri Rayon Sports, banayimazemo igihe barakubwira bati ni umugabo utangaje washatse gukora ibintu ku giti cye kuva senise Day One kuva ku munsi wa mbere afata ikipe ya Rayon Sports kugeza na n'uyu munsi aracyashaka gukora ibintu bye ku giti cye birimo ibyo ngibyo nyine avuga byo gushyira ibintu ku murongo inifu bimwe bigenda wenda bina feyiringa birimo izoza birimo poroje ya mkc duhindite araningi uko byagakwiye ariko nawe ku ruhande rumwe akabureyininga abantu bo muri reyo cyangwa se abantu bamwe na bamwe twako ari aba ariko badashyira imbaraga nyine muri izo poroje kuko azikora wenyine so ari ikintu cyari kimazeho igihe yabampambure bagakundana ubaye perezida akabakeneye gukorana nabo bamambure akabamo utuntu twinshi uho nguho rero we yashatse ibintu biri e, ku bi murongo runaka aravuga ati kugukundareyo yikunde nta kibazo ariko dukora ibintu biri ku murongo so nta byo kuvuga nta bya arambere nta byo kuvuga ngo ngewe ngunguzu uyu mukinnyi ngo nzishyuza ku muryango ibi aha ngwa aravuga atireka ku mukanda dukore ibishoboka ibindi bizaba biba So icyo rero cyangwa se kibazwa kuri ubu ese abareyo cyangwa se bamuvuyeho bavuye ku ruhande rwa Sadati barimo ayo mazina akomeye muri reyonsiporo kuko reyonsiporo ni ikipe y'abafana baraza gukomezanya n'uyu mugabo Sadati kuko ubu ngubu navuga ko afite otorite eh, totali afite ububasha bwose bumwemerera kuba yayobora ekipe keretse igihe hazaba asambule jenerali y'ikipe ekipe ya leon siporo ikaba yakwemeza ko yavaho cyangwa se yamusaba kuvaho ariko ubu ngubu niwe perezida so ikibazo rero kiri kwibazwa ese abareyo baragendera kuri ibyo cyangwa se abo bantu bagiye hakoreshwa terime y'ishyamba bagiye ku ruhande bazemera ko uyu Sadati bazemera iyo mvugo ivuga ko umuntu niba kurusha imbaraga ntiyininga igisirikare cye cyangwa se niba umuntu utabashe kuba wamuyobora utabasha kumucakira remera gucakire Sadati baremera ko yabacakiye cyangwa agiye kubayobora bashyire baro hasi batuze ibyo ngibyo nibyo kwibaza gusa n'umwe mu bantu abantu bavuze bati rwose

ntabo ba ceza hosin batabonye imishahara yabo n'abandi batandukanye hanyuma hakaba n'abandi bahasohotsemo n'abateganya gusohoka si ukubaka iyo kipe rero n'amafaranga ubufaza igiye gukurikira kuri sa dati ni iy'amafaranga kuyobora harabyemerewe nta gihano na kimwe afite ibyo bihano by'amezi atandatu Ubu ubungubu bagiye kwicara abandi ni ikipe avuga ati yewe ikipe ngiye kuyitwara muri ubu buryo ikigiye gukurikira ni amasezerano n'ibigo bitandukanye bishobora kuba byamuha amafaranga sikoro yavuze ko bigoranye kuba yatanga amafaranga hariho zadati ariko abantu bakavuga bati reyo ni reyo mayifurindi reyo ni reyo sikoro ntabwo ntabwo ikorana na sa dati gusa irashaka irashaka burandi irashaka ikipe nka reyi irashaka umubare munini w'ababareyi abafana ntabwo ishaka umuntu umwe si ibyo ngibyo rero biraha biraha dati amahirwe kubera ari ayoboye ikipe y'abafana kubura abaterankunga byo bishobora kuzagora na zababona abafatanyabikorwa na reyansiporo nzabubana reyansiporo ni ikigo kinini buri wese yakwifuza gukorana nacyo yarabibonye sikolo yarabibonye hari uburyo yazamutse mu mico nabi yo ugiye kubabaza barakubwira bati muri figa twarazamutse kubera ariyo siporo ntabwo rero umuntu umwe ntekereza ko yatuma iyo sikolo yivumbura kandi ntekereza ko na sikolo iramutse ivuyemo hari ibindi bigo wenda sinzi ko byatanga nk'ayayo ariko hari ibindi bigo bishobora kuba byakorana n'ikipe ya riyon siporo ahubwo icyo kwibaza ni iyo miyoborere ni iyo riyon siporo ese sada ku mbaraga afite agiye gukuraho cya kintu cyahozeho mu myaka ya kera ngo ikipe ngo ni iy'abanyamuryango aba mpambure ngo aba ikipe aba ikipe ashyire ibintu ku murongo habaho ibintu bya kauntabiriti habeho kugenzurwa ikipe ijye ku murongo bamwe bamwe mu banariza baravuga bati ibi bintu ni nabyo ikipe yabaho mu buzima bufite umuyobozi uyiyobora hanyuma n'izindi nzego ziri sitirekutire kurusha ibintu bya siyasa bya kera ibintu byo kuvuga ngo nishyuye gutya na gutya byagenze gutya eee soza ntabwo aba bari kubyumva kimwe uretse ko bamwe bavuze bati turemera tumuyoboke nta kundi turemera tuyoboke ingoma rwose cyane ko iki gihugu cyacu ni igihugu kigendera ku mategeko niba arajibi bivuze tuyu nguyu ni ubyemerewe ni we w'ubyeyemeri wenyine niba ferwafa akanama gashinzwe imyitwarire karamutsinze kamuhaye ibihano by'amezi atandatu ariko arajuriye aratsinze aho ngaho rero bamwe bati ''si niba umuntu ari gutsinda mu mategeko ni ntihutire twebwe twakomeza kumwivumbura ahubwo ntekereza ko ubungubu icyakurikira cyangwa se ibyo n'ibitekerezo abantu benshi cyangwa abareyo twagiye tuganira bamwe bavuze bati tugiye gushyira baro hasi dukurikire uyu muyobozi turebe uko ibintu bigenda abandi nabo bati tuzahatana ku munota wa nyuma ntabwo tumushaka tukubera icyo kuko abakinnyi bacu twari batakaje bamwe na bamwe tibagiye mu buryo butumvikana ati rero siporo ntabwo ari ikipe yo gukinisha abakinnyi bato ariko abantu babyibuke uyu uh, mugabo yababwiye ko ntabwo proje uko yazizanye bazi sapotinze abafana ba sapotinze aravuga ati ntabwo niba ari ukunywesha sansi abo bagabo bitwa ko bafite amafaranga kuki batajyag kunywesha niba bavuga ko bakunda ikipe ahubwo barashaka inyungu zabo ku giti cyabo kuruhande kuru rumwe ku rundi ruhande ntabwo umwumva so ntegereza ko uyu mugabo bimwe mu byo agiye gukora aramutse na mbere fiie icy cy'amafaranga sose aho amafaranga ari buturuke amafaranga naboneka agashyiraho ibyo ntekereza ko sadati ni ikipe ni igaruka ibihe byo gukina bikagaruka mu kwezi kwa cyenda nibidahinduka bijyanye covid 19 ko bizaba bimeze ibihe byo gukina nibigaruka ikipe yarey ikabitsinda ndahamya nashidikanya ko abantu bazamuyoboka abareyo abafana basanzwe bicyo mupfa niinsinzi ahubwo kiriho gitandukanye niabobamambure niabo bantu bo ku rwego kurwerwe hejuru nabo barimo barakubita gatokiku kandi ikipe babanye nayo kuva za mirongo cyenda kugeza uyu munsi umugabo aberetse ko ee byo kumara imyaka mu ikipe ibyo ntacyo bivuze aravuga ati muzi ikipe ahubwo muyikorere mushyirire baro hasi mutuze mu mvugo yikigi niko byakagenze abantu baribaza rero bati se imbaraga z'uyu mugabo ni imbaraga z'ubwenge yaba ari umunyabwenge akaba atsindisha ubwenge akoresha cyangwa se hari undi muntu umusunika nawe kunk'awe kukaberetse ko amategeko icyo avuga byose agiye abyerekana